Ubu ngiye kukwereka uburyo ushobora kuba wafata ukifungurira momo peyi cyangwa se kode bakwishyiriraho batagukase amafaranga, ukazajya woherereza amafaranga umuntu cyangwa se wowe bakakohereza amafaranga batagukase. Nk'uko ujya ubona ngo ujya kwishyura ahantu runaka babaza ati ufite kode, cyangwa se ujya kwishyura umumotari babaza ati ufite kode. Rero ntabwo ari ngombwa ngo ujye ku cyicaro cya MTN kugira ngo wifungurire kode, ahubwo ni uko ugiye kureba ino video ukaza kuba nkwereka uburyo wakifungurira kode kuri MTN barakohereza. Hanyuma urakanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 urwego, nurangiza wemeze kuri MTN yawe. Ubwo ugiye kwita uyemezaho. Nuyemezaho uraza gutegereza gake yabifunguka, sibyo? Babwiye ati ushaka gufungura kode ya momo peyi, kode ya momo peyi, cyangwa se ubwo niba uyifite ubwo ugiye kwiyandikisha. Ubwo uraza guhitamo gatatu. Nuhitamo gatatu baza babuti ngo shyiramo umubare w'ibanga wawe ugushyiremo, sibyo? Numara kuwushyiramo uraza babuti kwiyandikisha nk'umucuruzi byakozwe. Nyine uri nk'umucuruzi ariko baravuze ati ngo umucuruzi. Babuti ngo byakozwe, bahita bakwereka nomero yawe ukayandika ahantu. Shaka ahantu uhita uyandika. Ubwo iyi mibare baba baguhaye ushobora kwita wayigiramo kugira ngo urebe ko bikunda. Nushake wandike izi kode uri kurebamo aha ngaha, nurangiza ukandika kundi ko kohereza use nk'unyohereza amafaranga urebe ko bikunda. Urahita ubona ko bikunda neza cyane. Nikiniraga kabisa. Ubwo ubwo wabikora, ariko nabikoze nyine nabyo nta kibazo, byaba ari byiza cyane kurushaho. Wahita usanga izina Festin. Okay, nibyo wasanga rero nagiye mbikwereke uburyo bikora. Ntago video yarambiranaga, ahubwo ikintu cyiza ugomba kwita ukora nuko ushobora kuba wareba muri video description cyangwa se ukaza kuduha like kuri iyi video ndetse ugakora subscribe kugira ngo uzajye ubana n'ibindi biganiro byose tukugezaho. Uramutse wibagiye aho wanditse kode tuvuga ushaka kuyireba kandi kode yawe kode yisaba rimwe, kandi akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 ukandika urwego ukahita ukanda kuri MTN. Hanyuma mara kubikora ugategerezwa tuvuga ati nshaka kureba kode yanjye ya momo. Ukahita ugakanda rimwe. Iyo ukanze rimwe hano ugiye gushyiramo kode, hano ugiye gushyiramo kode nyine imwe yo kwishyura. Hano tuvuge ushaka kuyireba nyine wayibagiwe, ushaka kuhita uza ugakanda gutya 182 ugakanda urwego. Hanyuma nkanza hatariho, nari nkanza kuri Airtel. Hanyuma nuvuga ati 182 katmwereke uburyo ushaka wareba kode yawe, tuvuge wayibagiwe, wayibuze, byagenze ute. Yego niko wabigenza. Nuhita ukanda kuri kabiri. Ushaka kugenda na momo peyi yawe, hano harimo uburyo bwinshi. Harimo kohereza kuri banki, harimo kohereza nomero ku nshuti yawe, harimo kureba self merchant code. Okay, noneho icyo dushaka ushobora no kugura amayinite rega niba utarunabizi, sibyo? Konti yanjye ya momo, ugiye vuga ati ngiye kureba konti yanjye ya momo, urahita ukanda 6. Sibyo, urahita ukanda 6. Ukanda 6 uraza kureba kode ya momo, urahita ukanda 3. Ukanda 3 uhita kubwira ati shyiramo umubare wawe w'ibanga. Ushyiramo umubare wawe w'ibanga, nura kuwushyiramo bahita bakwereka kode yawe. Dore ngiyi, iyi niyo kode yawe uzajya ukoresha bakoherereza amafaranga. Ibi ngibi niko bigenda, nizo buri wese niyo kode wakoresha, n'undi wese nuko wabimukorera. None ngiye kwita nkubwira noneho uburyo ushobora kuba wareba balance wari ufiteho, sibyo, ukayaba wayashyira kuri momo. Kunkweretse uburyo bashobora kuba bareba wibagiwe nomero zawe cyangwa se wabuze nyine nomero yawe ya momo, uburyo wabigenza. Noneho ninkanda akanyenyeri 182, urabizi iyo bakohereje amafaranga kuri kode ntabwo ayo mafaranga wayasanga nta haba huriye n'akiri kuri momo, ahubwo iyo bayakoherejeho uyakura kuri kode ukayashyira hehe kuri momo. Nubwo tubireba rero, ukanda akanyenyeri 182 kandi akanyenyeri 8 akanyenyeri 2 akanyenyeri 2 nanone ugakanda urwego, ukahita wemeza kuri simukadi, bakahita bakwereka amafaranga ufiteho. Mfite amafaranga 0 kuko twari tumaze kuyifungura kano kanya.
ufite amafaranga zero. Tuvuge iyo ufiteho nka senkisa cyangwa se igihumbi ari yose waba ufiteho, uhita uyakandamo ukayashyiramo, wamara kuyashyiramo ugahita ukanda kuri sendi hano nyine kugira ngo uhite usendinga ayo mafaranga wari ufiteho. Nyine ureba ayo ufiteho hano uhita uyasangaho hano ngaha, ugahita uyandikamo hano yose nk'uko ari, ugahita ukanda sendi. Iyo utayafiteho nyine bahita bakubwira yuko ayo ufiteho adahagije cyangwa se aruta ayo wasizemo. Kuko n'ubwo buryo rero noneho icyo gihe uba uyabikuje uyavanye kuri momo yawe, kuri kode yawe ukayishyira kuri momo, uhita uyasanga kuri balance isanzwe ko wakanda 142 kanyenyeri 6 kanyenyeri 1 kanyenyeri 6 7 9 kanyenyeri 55 yo password. Yego niyo pin yanjye rwose kabisa, ngiye ndabemera, ndabizi ko mutazabivuga. Hanyuma ukahita ureba kode y'amafaranga wareba itubona ayo wari ufiteho this time alone, hanyuma ukahita uyasanga yagezeho intambwe ku yindi. Nuko bikorwa rero. Niba wari ufite ikibazo cyangwa se inyunganizi wabyandika hasi muri comment, cyangwa ushaka kugira umenye ibyo twakugezaho mu buryo bwose cyangwa ubundi. Gusa iyo ugiye kohereza umuntu amafaranga ukoresheje kode, kanda kanyenyeri 142 kanyenyeri 8 kanyenyeri 1 urwego, akanda ari gutya ukatushyiramo za nomero z'umuntu wari ugiye gushyiriramo. Tuvuge niba ari yego, niba ari n'umuntu ukahita ushyiramo amafaranga wari ugiye kohereza. Tuvuge niba ari 500, nyine ni urugero kugira ngo uhite ureba izina ry'umuntu ugiye kwakira amafaranga. Nuko nguko uhita ushyira mu mubare w'ibanga bigahita bikunda intambwe ku yindi. Nuko nguko kandi Jabless ko arebye ino video, icyo nayigusaba cyangwa se nakubwira nuko wakora subscribe. Reka nkwereke ikindi kintu cy'ingenzi. Niba uri kureba ino video ushaka kugira ngo uzajye ubona utuntu tw'ubwenge nk'utu, byaba byiza ugiye muri group ya WhatsApp kugira ngo igihe cyose dukoze video nshyashya uzajye uhita uyibona hehe mu ba mbere, kandi igihe cyose uzajye uhora uri imbere cyane. Nkangushimira kuba udukurikira, kandi nuko ushaka kureba iyo group ya WhatsApp wareba aho ngo bandikira comment aho ngo gutya muri comment hano gutya, nushaka ko wareba dore ibintu tugenda dukora, uko wahindura WhatsApp yawe ugashyiramo ukayimurira ku yindi nomero, kandi ukagumana message zawe n'ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye. Rero udukorere like kuri iyi video uze kuyiha like, kuri subscribe kugira ngo uzajye ubona n'ibindi biganiro byose by'ubwenge tuzatubagezaho. Kandi ngushimira kuba wabikurikiye. Usige igitekerezo cyawe munsi muri comment, wandike ikindi kintu ushaka ko twagukoreraho cyangwa se ibindi bintu ushaka ko twakubwiraho ubutaha. Yego, ndagushimira cyane. Mwavuganaga iri Prof 250 cyangwa se Prof Empire bitewe naho urebeye iyi video. Nkangushimira cyane kuba mwarebye iyi video, mugira ibihe byiza. Rero ikindi kintu, indi video y'ubutaha nzabakorera, nzabereka uburyo ushaka kubafata inguzanyo kuri MTN, kwa kundi wumva ati ngo abantu barabaguriza